Ubwo rero Rocky egera papa cyangwa umusembabazi kuko ibyo musanze n'ibyanze ni Kanombe ngo muri ruzaka buzaniye amakuru The Ben baramukinnye nawe ari ikina baravuganye urumva yego The Ben postinga iriya ndirimbo so we uwo ni umupango umupango ku postinga yego cyari igihe cyiza cy'uko asiri mu Jesus agomba guhita akorwa ngo ibyo hirwa akora bahise bishyura amafaranga yo kugura views 170,000 parido tugendane zano bintu bifatika ndakubwira ndakwerekana screenshot buzishyiremo yego Reka nongere mbasuze mbifurize komeza kuvuga neza mu murimo dukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo muhaye murongo mu byo mukora byose ndetse tubone kugira ngo tubasuze twe aho turi hano mu Rwanda turi kujya dusuza abantu bari hanze y'u Rwanda tubabwira ngo tubaramukije mu izina rya Yesu ndetse n'iry'umwana n'umwuka wera nyitwe Muhire Jason njye mukomeje kujya mubara nawe mu biganiro tubagezaho hano aho twateranye turi cyano imfura zirebera 525 ndetse Maisha Entertainment ndi kumwe n'umuhungu w'imusanze bamwita Pionika Swez Nixi Hamburger katoro katabugari intro sashi mu fundo ujui twi no som we with this ni fresh fitana nari urakomeye ni fresh fresh wewe neza bro nduko tari kuri kamera ngo aya nuko batari kundeba ahubwo wewe wambaye neza akantu kagatuku akantu kagasandari akagofero umunsi wita Mardimesha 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 gabe bishatse kuvuga iki eh ahubwo ni mercredi ngo ngo nyine imyenda nambaye mfite umujinya mfite ndarakaye muri make eh yo uvuga ngo mese ubwo iyo wabaye ibyo bari ugomba kuba uburakaye eh wana ngo reko ndeba hano gato ya kurakara ntabwo byakubera bro no kuri kushakura karabyo ntago byakora aho bagenya nk'ingingo bishime aho ngo urakare bishikunde ejo bundi icyo kiganuro twakoze umuntu agiye kuri commentaire ravuga ngo tungo nubundi ngo ngundi ngo cyo gihanga ngundi ngo cyakina kubereye bisa yango ni kimbere hari je bundi yandika comment kagira mu byo yandika uruhungu umwego uruhungu rwiza ngo uru ruhungu ni ruri rwose ngo cyo gihanga cyakikubereye sibaze ko ndi mwiza ubundi Mwiza umuhungu mwiza kumupimira mu mufuka. Ubwo ushagoje kuri kamera ngo ndi mwiza. Mwiza na umwiza na amafaranga. Ubusoroje kuri kamera cyangwa ndose kuvuga ngo ni mwiza. Ubwo ngo ujumenya ko umutwe hari mu busa ari idebe. Eh. Ubwiza bwa hasose bigeze wona sa ruvuga ngo ni mwiza. Uravuze ngo umusore wese mwiza no nako uvuga kari mwiza. Mwiza kari mwiza ni idebe. Ah idebe ni bifite uburyo rikoreshwa miryo. Eh rya usajya vema amavuta. Eh. Kuko ubu nta mugabo uko. Nta mugabo kwiye kwita ku bwiza. Ubwiza nubwo bakobwa kuko hari cyo ubinjiriza ubwo umukobwa mubi we ibintu bimuranga we ni ibiki umukobwa mubi niba umuhungu uvuga ko ari mwiza bari debe umukobwa uyita kuko ari mwiza bari iki umuhungu mwiza ari debe umuhungu uvuga ko ari mwiza ye uyita nyine uzaga bango eh ngo ndi mwiza ndi boga boga ari se barabirya ubwo nduvuga uti mfite amafaranga ahubwo mama wazavuga ati ndabyaye neza uyu mama wazavuga ati nzara avuye ngo ndabyaye neza ngo nuko uri kuvanga uri mwiza yabibabaje aho nta bwiza buri ubwiza ni money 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 coffee money money yeah yeah money money yeah ariko uziko ugeze kumbwira story ngo wari ugeze kuba umuhanzi mwana nkwinjire bose gakemere ko dutangiye ikiganiro eh nkubitaga freestyle numve ukubitire we yego you can kick my drego and most kids my pa this is my good man nigga I'm from drego you can come the key I mean as is the key ngama rufendi omega don't profit Baje don't you come za cause cause from Zeus bisebus poptanos nigga from the mass we just coming now again the game like a dress
we have a power to win. So we want to finish the game. Guzaba zekunda match. Satisuma turarenze. Yo yo. Hey. Se. Koma na bazakwirukana. Je bana ndogesha abantu. Muzakunda garutse. Eh. Kibazo cyura kuza ngatamera ku muhungu witabago. Oga foropinga. Eh. Ariko ngo azagafata. Oyazo kugafata bagazagafata. Hano bagazagafata kabiri. No kuba tumuvuga nuko yagafashe. Yego. Ameze neza cyane rwose. Uyu munsi utangiye uvuga ngo naje narakaye nubona nambaye imyenda umenye ko ibintu byahinduye isura. Byahinduye isura gutonika. Byahinduye isura kuko abanyarwanda barimo barabeshwa mbibona. Barimo barakiniraho dissing nawe mukajya muri comment. Mugatukana mugatuka abantu ari dissing. Yego. Narakubwiye ngo showbiz yubakiye ku bintu bitatu. Yego. Showbiz yubakiye ku matiku. Showbiz yubakiye kuri beef. Showbiz yubakiye kuri dissing. Ubwo nshaka kugira ngo uze kudutandukanyiriza amagambo abiri dissing ndetse na beef. Beef nayo basobanurira. Beef ni igenge nayo dufitanye urwango kuko rwanyarwo. Par example, witwa Bulldog yagiranye beef na Pifro bigaragara ko ari beef. Yego. Bahura bagatsikundirana igipfunsi ku kindi. Urukumva? Bitari rimwe bitari kabiri byabaye. Yego. Urumva? Uwitwa Yago afitanye beef na Irene bigaragara. Uwo kugeraho yagavuga ko Irene afite ngo ari ikimuga cyangwa se afite ubumuga. Vuga ko nawe muyifitanye. Ifitanye beef nani? Na Irene. Tunganya amabuno se. Twikomereze rero. Urumva? Beef yigeze kubaho ya 50 Cent ndetse na Ja Rule. Mwese murayizi. Witwaza bose ntwaro n'ababonsa. Yego. Izo ni beef nyine tubona zari nzima. Dissing niye rero. Dissing ni genje na muhira twapanze ngo ko 525 iri gusubira inyuma. Twakora iki? Mayishi kabiri gusubira inyuma. Dukora iki? Mayishi iri hejuru. Cyangwa se ari gusubira nta wamenye. Yego. Kuvuga ni dukora iki kugira ngo twongere tuvuge. Ugatubwire tuzacunge. Icyo gitaramo cya Shiba turi ka Kigali. Dukomane. Uzo nsikunira igipfunsi cyane cya danje. Pfiremo ariko nihangane. Upfiremo wihangane tuguruke. Kije bizandika ko ari makuru warwanye. Ibyo makuru nyarwanda zandike umuseke igihe cyandike bizamura tejo. Ibyo bizavuge. Tugiye gute? Iyo ni dissing. Iyo mvuze ngamatiku rero sho bizi byakiye ku matiku ni iki? Urumva? Sho bizi bagiye ku matiku igihe bino byo badora imbogo ibi byo abayago no kuza gutukana apa cyangwa n'abaroki ariko turabivugaho rero nje guhumura abanyarwanda kubera dissing iri hagati ya DB na Melody barimo barabahisha mu maso bakatugira ibimara bagashaka kutuyobora nka yashashi y'indege tukira abana arayizi yagurukaga mu kiraro mu yagujya akaba ari hijya yego yakamireke urumva ndakubwiza ukuri mwana wa mama ntabwo umuntu wanga ushobora gupostinga indirimbo ye cyo ni kimwe nakoze operasiyo mbabwira uburyo The Ben aje mu Rwanda uzi kameze nk'uhatuye wajya nka gituye muri Amerika yego yasanze ikibuga cyaramurenze abona ba Kenny Soro bameze nabi abo yagiye bataranavuka hari yego baho kama bona bameze nabi abo ba mistake ntiyari abazi abazi wo trap baje no kizigenza ba melody yagiye ari abana aje asanga ikibuga cyaracuranye arafa ngo ni iki nakora kugira ngo The Ben ngiye nkomeza mvugo niyo nta ndirimbo ndabona nakoze The Ben aravuga indirimbo yo heruka ryari rero kimwe yumu ari kumwe n'umugore wamuri kimwe tumuvuze mu kiganiro aya byagorana uko iyo niyo dissing yapanze yegera umuntu witwa David Bayingana arambwira ngo ninde twapanga ikintu cya dissing kikagenda neza barebye Kaniso babona aba bari kwisuzuguza yego Kaniso ni umwana ngo The Ben yajya guhanga n'umwana bareba Juno Kizigenza aho dakora kwisuzuguza barebye bwiza ntihajya guhanga n'umugore bareba Butera Knowless Knowless ari washye cyane ntabwo yajya muri ari kurera abana ari kwirerera abana ba oru bameze neza urumva yego ako none singusa bikintu shaba mfashira ukambwira rwose umwana ukuntu wa mwisi wa gatatu ngukunda kubi uzambara ubi posting cyangwa umutwereke urumva yego bayingana namubwira ngo umuntu usigaye twakoresha
muri ibintu byacu ni melody. Kuko melody yumva neza iyi game. Melody akora ibiganiro biryoshye cyane kuburyo agiye agukomagura buri gihe. Wazajyaho ruvugwa abanyamakuru ba pioni kandi ba muhire bakirirwa bakuvuga. Tukirirwa tuyavuga sha. Ibyo niyo byabaye. Urumva? Ndagiye no kuca kugura views. Ufite utuntu tune. None ni boro ku byabaye iyi ndirimbo yitwa Sikosa. Ubwo nacura kuma yanjye nta bifu bafitanye, nta rwongo bafitanye, ni dissing birimo murakinwa. Kugira ngo ubwo muzigo bawusohore. Dekati nta posting ibintu atishuwe. Yego. Ese nkayo kuri umuhanga nyiruka ubizi kuki uzo kumbaza ngo bifu kana ubizi neza. Oya ubwo nange uko kano uvuze nange ngafite amakuru kandi izi. Dekati nta posting ibintu kimwe atishuwe. Nakuriye mu ntari gutuka Knowless n'ibikira byose ni ukwishyurwa. Ni byose ari gupostinga rero ni ukwishyurwa. Fact ni ingiyi. Indirimbo harya ngo yitwa Sikosa. Probability yanjye pionika Suez narebye nsanga element ashobora kubura kuba tarana yirimo. Ehe. Ariko kugira ngo ivugwe izitwikwa inatakazweho umwanya. Inatakazweho umwanya wahita uyivuge tugire dute basore ka element ariho. Kandi element wamukoresha utubonye muri studio bari kumwe urumva ibaze kuva mwine ahantu mufitanye bifu ukaza ugakorera hahandi nyine kuko tubizi kiriya byo byonyine ni igitego ku ndirimbo yitwa Sikosa kigomba kurebwa kandi gacuruza cyane. Yego. 60% elementi ntiyari ayirimo. Ni ibitekerezo byanjye bitaganisha ku kuri cyane. Mbaye 60%. Fakti ya kabiri elementi ashobora kuba yari arimo urikumva kandi indirimbo ikazasohoka arimo nk'uko bivuga ubu. Yego. Yego. Urumva? Yego. Bareke kubabesha nk'abantu mwe nk'abana nabonye ivura abesha abantu ngira ndirimbo gatwaga yo ngo miliyoni 50 sha. Ese kirango ni Zimbabwe njye muri comment sinjya nyina njye mwene muze. Wese sugira ute? Ese kirango ni Zimbabwe ni yani dora. No hakana ushingiye kuki? Urakubaje ati ushingiye kuki? Akuzuko muri bisazi. Irimo abantu bangaye irandiri. Yashutingiwe. Ngo nyine yaranyanganyijwe barayatwa. Ba yaranyanganyijwe barayatwa. Are yafite se? Ah mwisubire. Reka twivure kuri vuri rugamba Imana ikomeze muho mugisha ndirimbo irebwe. Bana we. Baraje barababeshye. Ngo Jimmy Muyunga yahaye miliyoni 80 elementa. Kugira ngo agire ute? Ngo ngagiye Jimmy Muyunga ashaka gukora rebo nawe kuko uzi ko yafashe Kevin Kade ashaka gukora nawe ikintu cyitwa rebo. Ngo hahaye ngo miliyoni 80 elementi kugira ngo ajye kwa Jimmy Muyunga. Mwafungutse. Na Diamond ubwe. The Ben yamuhaye miliyoni 30 ari Diamond. Miliyoni 80. Ibyo birashoboka. Umwana nkuri. Washikishijwe imodoka none ngo wampe miliyoni 80. Ngo barangije ngo uko Kigali gatava miliyoni 100 mbega amafaranga amazimba bwa bari gukinisha. Ngo hari n'inote ya miliyari muri Zimbabwe. Wasanga ari nayo banasinyije. Ariko iyo note shahe. Iyo note ariko se koko iburira hari. Eh Zimbabwe hari inzoga igura na miliyoni 500. Urumva mbere na mbere iyi disingi yubatswe mu buryo bw'ikinyoma butizweho neza bw'ubuswa. Oraje radufasha abantu twize twasoje primaire yacu tuzi imibare ukatubesha ngo wahaye miliyoni 80 elementi ariko mwana mwajya mubabazi abantu bazima miliyoni 80 kadebera inzu muri Kigali kadebera bro wazamuramo inzu nziza niko are kwirebera ntabwo inzu ya 80 ntabwo yaboneka. Irahari ntabwo yabura. Elementi ari mu nzu yose. Kujya taragura inzu. Bajya ku miliyoni 80. Kujya taragura inzu. Bruce Melody mu yihenze. Reka tuvuge. Nama ninjiye mu muryango. Ariko i Kanumba yo vukiye kwa mawenda cyo kujya uhaca. Eho ndahazi rwose hariya. Ese bajya gutanga miliyoni 100.
atari wakiri wanyu inzu Bruce Melody bimeze ite iri fite agaciro ka miliyoni 50 akose nawe no no buretse gaposho yishireho iyi nzu ifite agaciro ka miliyoni 100 na miliyoni 50 inzu irazifite ari mwe muraje murabesha ngo muhe miliyoni 100 kugira ngo ahubwo ari parking gutya karambutse sikadasterese nikadastere buretse gato nasari amakaro washyize ase we warayaguze amakaro iyo mu rugo nti bayubatse ndeba mu rugo nti bayubatse ndi mukuru nyiga muri secondaire yigeze twara miliyoni 50 sigiri yase eh none uri kigaruri gukodesha n'uzi cyumba na salo cyumba waretse kwikabiza shaba burete amaguru akora mu muryango ivumbi rirantuma aho wamugabe abantu usengwe ngo furuka akora umusatsi uzivumbi ryatumu none uraje mbere na mbere abanyarwanda uziko abanyarwanda usigaye usohora indirimbo y'ubucucu ntibayumve ariko abanyarwanda barasobanukiwe abanyarwanda basigaye ari abahanga we umunyarwanda usigaye umubeshya agahita akubwira ati jyayo twabonye tuza twarebye reka tutagire ikiganiro sasa yego sha wamfura muzaniye amakuru The Ben baramukinnye nawe ari ikina The Ben yaposte indirimbo ya Bruce Melody bibi kibazo mana banje rero buretse gake ya gaposho nawe kugira itubona karidisinga abanyarwanda mujya muvuga ngo pwede kwenda bahaye byose ni fresh ibyapa cyangwa se njya wifuza bwa mbere yego nakubwiye ko kigali university ariyo kocigaye yeri yego nabyo uzabibona vuba naje ndakubwira nifata ku mavuta azabukubita agatebe ukweze kurashira atakadagera muri ranyo bakoreje yo muri hejuru rashike ibyo singo kubivuga asigaye kuri stade ibyo bireke twakomeje baravuganye urumva yego The Ben postinga iriya ndirimbo so we uwo ni umupango umupango ku ipostinga yego cyari igihe cyiza cy'uko asiri mu Jesus agomba guhita akorwa nk'ibyo hirwa akora bahise bishyura amafaranga yo kugura views 170,000 parido tugendane zano bintu bifatika ndakubwira ndakwerekana screenshot buzishyiremo yego bintu bifatika tuza nawe ngo njyamesha njyewe zana mbanze ndebe utaburi gutubura abanyarwanda buretse kandi avuga n'abanyarwanda akabimenya ndavuga njyewe imibare igaragara bose bagenda birebe soja ngo nkurikira ka kumwana w'abandi maze unyere kumuha ibiraka agarisi mu Jesus wazi bagurishije undi muje mutuye mu gatenga afite n'akamodoka k'ubururu so we by Bruce Melody nkumu nisuma magara gatuma network yange ivowe ninde nimu kiganiro kupa nimu kiganiro turavugana urumva sine kwa none urumva ufite views zingahe Waka kanya ifite miliyoni 1,700,000 mu gihe cy'ibyumweru bibiri akira indirimbo ya Bruce Melody ifite views 336,000 nibwo The Ben yayipostinze abantu baraza barasakuza bakabarade b'inkuba mashya bati The Ben yapostinze mu gitabo cya kera 1,200,000 turi kugendana yego mu miti ngahe itandatu miliyoni 100 bingahe 200,000 byakira miliyoni 200,000 mu miti itandatu Bruce Melody avuga niba mbeshya ku munsi wa 10 views zose zimaze kugeraho byabaye miliyoni 600,000 indi bimaze ibyumweru 2 nta na views 100,000 ziriyongeraho n'ibindi rimba yagize views 200,000 ikagera views 300,000 mu minsi 10 kuki nta zindi views zijyaho abantu nyine barazi download inza nyine bazifite muri phone zawe dore sha dore ubwenge buke mana bazumvira kuri umuntu umwe ndirimbe yagiye wa views yagiye umuntu umwe views 700,000 no nimaze ibyo iminsi 21 nta ni 50 birajyaho mwafungutse bitwe yanyu bamibiki ubwo views ziri muri dashboard no the ben yongera posting ahita ajya miliyoni 7 ukuvuga ngo kugira bene card dising debe barabuze kugira ngo tugure views bitagaragara nabi
yipostinga no leta vuga ngo uri king urumva uri king wari postinze ibintu birarebwa kugira wemere ko ari ingurano reka mugire muri comment urangire na comment izingurano kunzi bazivuga ngo abaturanye banje ngo nari ngi bikinwe sisters zikuzivuga ngo bose ngo randi road ngo yarambiye ngo ndamubwira ngo ngo kugira ngo indirimbo ndeke kwicuranga ngo dore yingiye izi comments uzasangana hose abingurano American Nigerian South African Tanzanians ababendera ndikubisoma dore ngi eh uraza kwisangamo inshuro zirenga ijana ni comment yeka nawe urumva my wicked landlord. And I approve this song as our unity anthem. You comment Jacqua Davis. Jacqua Davis. Nabyo turagera turebe. Iboro isanga kwa Davis. Ndibetse gatumbira abantu bagura views. Iboro isanga kwa Davis. Urasanga kwa Juno kizigenzi Iboro. Urasanga career ways. Jya muri ndirimbo yitwa Head yari nesanetse gusohoka urayisangamo inshuro zirenga 50 yakanze ndebemo ubivuga mbirebe yego akantu karandi rodi abaturanyi nge sisters ututuntu cyangwa rave from Nigeria ibi bintu izi bari ingurano urumva aha ngamundere mundere mwabagabo uretse gake indirimbo ifite comment 4000 gusa na 900 ifite izi miliyoni urumva ibyo bintu bibaho kandebe sha reba wamfurawe reba urukureba ndi gushaka ya mabendera menshi naboze nibone wawe uwose vizirenga izo zose uraza kuzirebamo urazishobora ifite nabi ifite nuza nyinshi nayo ino yari ni sa zo comment nyinshi ntiwazi fokus igeraho urumva ibyo ngibyo abantu bazagenda babibona urumva kugira ngo neka disingi barabivuga yenyine bapangura mu pangu wo kugira ngo bigende gute ndebe nabikore bize kwerekanwa urumva so bari kubese abanyarwanda rero ngo ufitanye bifu nta bifu hari ni inshuti barabipanga byose ndemba ukuri mukurebe yego sha twikomereza urumva aho reka mpave nibabeshe bira byose byasikosa ni ibi byapanzwe elementi uyu muwe ni nijoro yewe umuntu ahamagaye kujya utagenda kubesha nijoro elementi ari gukuri decodinga numuvuga izina sagwa ari kigiye twavuganiye ejo numuvuga izina atabura umugati reba kigiye elementi ari kodinga gabore ejo bavuga ngo bari kuvuga ngo agiye kuvuga ngo umuntuza ejo ari kuri kodinga ni umuntu sabyuke muri studio eh urumva yego nje mba nigereye muri studio mba ndiyo nagezeyo ngiye kubashakira ibintu kugira ngo nze kugira kubabwira ibintu bizima yango utavuga amanjwe abigoreje ryo kuri koko yego eh uyu munsi turaza kubi abantu bashaka kugira ngo baze kumenya ngo ukuri ni iki ikiyoma ni iki wapanze ikiyoma ni iki agendeye kuki azungukira he no kuvuga ngo ikintu gihari bose bari kunguka ari kuri murunguka cyane ndebe kuko ntacyo afite cyo guha abanyarwanda ntagihari ni umuhanga ariko nyine ntago agikora abaye cyane so arimo arungukira kuri melodi kuko melodi we yarasanzwe akora ahubwo the ben we yaraje kugira zuki arimo aramungukira ava ni inyungu ni win win so ni disingi yapanzwe bagishijwe inama na David Bayingana niwe ababeshye rero biriya byamuyoboke ari kwivugishwa ngo enough is enough ni biriya by'ibiki enough is enough qu'est ce que c'est enough what is enough nyine enough is enough nyine nkubaje ngo enough enough ni iki namuyoboke yunzemo sha nyine enough is enough ni iki nkaye nkubwiye ngo enough is enough birahagije nyine ibyo mwavuze nyine birahagije ok ngaho nawe naza tubwire twarasobanukiwe nkuko njye kutubeshya nyinjiza mu wundi mwandiko wundi mwandiko haryo wundi mwandiko haryo ubona uhera twajya kwa papa cyangwa bisasire nze ninjiramo mvunaguza kuko tuvugana arimo arabarashutinga indirimbo we na Riderman Getse yanateguje abantu bababwira ati mutegereze gato. Ubwo narahe demani kabisa na arutayemo arashutinga nawe indirimbo. Eh, wose arashutinga. Isaga yo witwa
yago na yagubwo na bari abahungu bose bakora umwuga umwe na papa cyangwa na bari abahungu bakora iriya myuga no yitangazamakuru isibanga isigiye gusibinganyishwa ni kino kimenyetso cyabanuza cyaba element na banuza na bakocigahiri ndetse na ba iriya nkuru se iriya nkuru nabwo apfa gusaza kuko ari operation kabiri na papa cyangwa igomba kuzacanga kuri 5 to 5 Yeye mu yitege. Yabamo ruzare ku. Buryo cyumwe ruturere kuri miriro nge nawe iteye ubwoba. So ibintu je ni urwango pe. Abyakunda aramafuti. Ruki yakoraga papa cyangwa azi. Ari ruki ari no papa cyangwa ninde waseba kuri wowe. Igisobo cyinshi cyaje kuri ndagende bose baramutse. Umva ko ni yaba ruki ka kare mu rusa nk'afite izina we ndarimere kurusha rya. Akaba ari namukuru. Yego. Uvuga ngo papa cyangwa hari ibintu byinshi abitse. Ngo byazamusanze uko nabyumvise ngo byazagatsata namugire ni inama abwira umuntu utuye Kanombe azafungura igipangu yego mabucire kuma yanjye nukuvuga ngo iyi beef ya Rocky na papa cyangwa yo irakomeye cyane ku buryo ndakubwiza ukuri papa cyangwa yabashakaje naho barasani bari no kumugonga ba mugonga yego sha urumva yego iyi bifu izakizwa namabanga y'umusanza agomba kujya hanze vubaha ndetse namabanga y'Ikanombe niyo mvuga ndimo ndabwira Rocky fati ya mbere ugende usaba imbabazi papa cyangwa atarajya hanze aramabanga hari umupadiri kera watubwiraga twiga ngo nuwarya imbwa yarya inzungu ariko rero sha Ngo menya hatarari neza wamfura ngo menya hatarari w'inzungu ese ntuzi ko hari n'izinyarwanda zirya bya bintu bita ngo namaze iki ntubizi se yego ye ubwo rero Rocky egera papa cyangwa umusembe bazi kuko ibyo musanze n'ibyanze ni Kanombe ngo muri ruzaka nicira hanga gutyo ko yandumva bari kubivuga ubwo asuzaka gusa ubwo ko hazagurumana urumva ibi ngibi rero nibikwereka ko showbiz yacu imaze kuryoha cano yive iveho eje garuke mwibe harya mbona umuntu ari kwivugishwa abanyarwanda ngo nabagome abayagome niburanga nyine bayikwibe oya bro mva ndakurahije man ibiboro nyine biravuga ngo satani yagize ngo imana yagize igize gutera igindangara Yesu asize abigabye ntabwo navuga ngo ni indangara Arigari n'abahaka babaho bagute. Abahaka se gigana niko kazi kabo nubundi. Umuhaka ugatonye cano ntago yaba yarize se. Nahubwo nduvuga ngo mwige kurinda cano zanyu neza. Urumva? Ahubwo ibyo kuza bavuga ngo banyibye cano ngo muri gutesha umutwe ribu. Kugiza naho umuntu ayikinisha ngo mwibwire ngo iza gukora ibintu. Si ngombwa muzirinde. Urumva? Yego. Reka mpereze ukura abantu papa cyangwa hega sopu bakadafa vuga igihe kadafa vuga akatamwibuka nabyo nibyo arabwira ngo ntunyibuka narakwambika nka kugaburira uzagera aho mbone irani gasopu iteguza imiriro ya papa cyangwa agiye kurekura si imiriro y'amagambo gusa ni imiriro y'intuza y'indirimbo ngaje gutindira indirimbo hanze na Ariel Ways n'umuriro Riderman reka bacire kuma yanjye keretse ubwo Rocky nabyanga hari indirimbo papa cyangwa yakoranye na Knowless irahari imana imfashe nze kuzisaba ngiye kiganiro cya kabiri nzaza nzibumvishe nze kuzibona umuntu uzibitse yemera kuzima hari indirimbo yakoranye na Davis banze kaze ko irekurwa hariye papa cyangwa zarakaragata zero kwati kiba kibe hago yibuka rubumu papa cyangwa afite agomba gusohora Davis dakavuga ngo batarashutingire Dubai ngo ntago yarijya mu ndirimbo. Eh, ndiye mu kyo dihari. Yego sha. Yarimo. Ndio da Knowless nayo irahari. Na papa cyangwa. Yego. Ariko papa cyangwa ejo yakoze akantu keza avuga ati ngenda shimira umuntu witwa Crema. Eh, kena kabisa. Ati kuba ngiye yaramfashe akampresenta abanyamakuru bamwe na bamwe ati bagomba kumfasha bakamfasha ati buriya mu musiki wange yagize ute Ufite mu ndira karake se. Karake naguza mubona nk'umuntu bintu by'abamo yoboke n'abakoce gaheri. Irabyo abantu puje by'amatiku. Karake bayiturije.
gurutya tumuvuza gatavuga ati pione kare mirani kangahe waganiriza ruka 78 karindwe kabiri kabiri gatatu gatatu 77 amazi nabariho nayahe nishimwe samwe agatashira amafaranga yenzu uko kwezi uko niko kerema rwose akora yego arituriza utundu twemuka dukora neza avuga turi ni silent killer nuko sha wamfura we nyine hari gatukamenye ubwenge bw'abantu iyo usaba hari uburyo umuntu asabamo discipline saba neza kirema nizere kuri ubikora arakamaje kuza kukumvisha mukanya kankorogoshoye ni space yabaye ejo ariko uwitwa DJ Brian ndetse n'uwitwa Pundit bahanganye ugeze uyumva ndagenze ute bari bari kuri kino kibazo cya ba The Ben ndetse n'irandirimbo bakoranye na Kevin Garden ndetse na ntambwe na Ireme Tirumbi na The Ben yego siko uyu Pundit we yaje avuga ati ngo afite kontra ya Element no Brian akaza avuga ati iyo kontra niba ifite kandi ushaka kugira ngo duce amazi imwe tujya ngo turebe turebe koko ibikubiye muri iyo nyandiko turese niba ari umuhanzi yaje nk'umuhanzi cyangwa se yaraje nk'umuproducer Pundit we akiregura avuga ngo kontra iri mu mashini ego ibyo byabanjijwe no kuba ngo mbamvugo yakoze irandirimo ngo ari utumashini ngo bapoduse ngo bagende natwo ku ruhande ngo iyo bageze ahantu runaka ngo ashaka kuba yagatera ngo agashyira mikorofoni ngo akikore indirimbo ngo ushaka gusanga ari bwo buryo ngo irandirimbo yakuzwemo yego no aramubaza ati se ako kamashini nako ni wowe kamutwaza niba ushaka ubwo kutangiye kujya umena amabanga y'abantu ngo yango ntago nyemene ati kontari ati ndayifite mu mashini buriya none yawe yamwatatse amubwira amagambo yambwire yambwire reka mbanze kanze gato yagereho ariko rero kiba ari n'ikibazo niba abanyamakuru b'igitangaza abakuru kimwe batumvikana ubwo jado kabanda yafite akazi ke kanini niba Pundi atumvikana na Briane bakora igitangaza abakuru kimwe cyaba ari ikibazo cyerekana ari mu buryo bw'umwuga bw'akazi kuko si ngombwa ko Briane ahuza na Pundi mu kazi subizamo hano gato y'inyuma nibagaragaze ikibazo gihari sibyo kubijyanye n'ibikorwa n'ibikorwa n'abwe bagomba kubagaragariza uwo ngahamagara na Debeni nawe ako kukimara mushaka gufata abantu nabo mukabegeka ibintu abandi mukabihorera gano no fata Debeni nawe azasobanura naga ari umuntu Debeni sarasobanura cyafite cyo kibazo ese arasobanura n'abandi nta kibazo bafite yewe rero mureke amabwiriza ikintu mureke kubangamira ubuzima niba Debeni afite ikibazo na coach nibabanze bagikemure nomara kugikemura kwa ya Debeni ya Debeni ese umva umva kuvuga ikibazo kiri mani winca umva umva gatoya umva gatoya ubu mureke mbabaza niba umva utabishaka nge nago nongera kumanuka ahubwo ngenda kumanura Ah na data. Ako cyabirane kirakara vuba. Umvije kuntu Brianna arakara vuba na gazu control mu jinyi. Uvanga ya isarakara. Abwira Pundit ati urongera kuvuga ibyo ntashaka ndahita nkumanura. Umva ni byaba ikibazo kirekire. Kubera ko ariko uyu nuko urande umwe bamazaga nibyo. Ati iyo tuje hano muri space tuba tuje kugaragaza iki? Ikibazo ukuri kose bashira hanze tukagaragaza n'ibimenyetso uvuga ngo Pundit angaha nawe ati niba waje hano awaje gukora iki niba utaza ibimenyetso kandi Pundit yabeshye uko yaba yifite nyine yari buyizamure hariya wewe se yitwaze ethics itangazamakuru ngo nta muntu ugomba kumenyesha ruse y'amakuru ngo uyu mwanya mukuru yayakuye yase kwerekana kontra bivuze ko yerekanye aho yavuye akabibwira umuntu wo ku muhanda wewe yase ahita amubwira ati none uri hano umara iki uko umuhanda se Brian yose umunyamakuru Ntakora ku isibo radio. Bene none munyuma kurereka. Nawe uje kwikanira inseko se? Niba uyu makuru yawe ari muri inseko mwikanira. Ngo umunsi umwe muzabikorera mu ipantaro. Urumva? Urumva? Ubwo byarangiye amubwiye ati ceceka sinushaka ndana kumanura ngo ngiye guta nkuvanamo. Ati ni kuvuga rwose n'uzongera. Ari ya Pundit yagomba kwerekana ibizibiti byose. Uko yavuga ko abifite yego keretse ubwiye space yabayo iyo space yabayo batabanje kumuteguza amabwire keretse niba abibiki operation yo kuri channel ye kugira ngo ari amakuru tuzajya kuyakura nabyo ni wa mbuga ati sinyizana abandi badabona loading ibiganiro space badatwa ya bya prodinga nje nkabari byo nzavuga iwanje bakantanga akavuga ati reka nje uzabivuga bibanzirize iwanje nange cyane yangiza mu dore ko banaye mwibye bamugirenga ishari Ah, wewe mono ucuruza cano.
ngo bamugira ishari niko yambwiye eh tegereza ro cano no zabona hanire nabibajije ejo bundi umuntu w'inshutiye araseka imbavu araseka imbavu nange ndaseka imbavu ambwira ko batavugira ishari ariko wagire ka wapfura yarahiriye abantu bakeneye amafaranga abantu bakeneye abantu babona kurise kuri nuzi andi kamarade yakoraga mukweri nawe se ari kwandika inkuru no gukora ibiganiro byo bamuro kurise eh bamuro kurise kuri aca byawe yajya gutangira byakuri ubu yavuye kugiye ajya kuri ukweri eh kuri ukweritime.com ariko kweri ngo ihemba neza kandi ihembera igi eh cyiza cya puniteri ya agiye nk'umustari kandi ufite izina kumurusha bivuze ngo itangazamakuru arakizamura kandi agira n'amafaranga menshi kuruta ayo fataga kugiye kandi bitazabuza nira cyane ndakuba yayikoraho ibiganiro nayo wewe yego ubundi twasoreza no nubundi kwa kwigendera nta kibazo reka ngushimire cyane wakoze ibiganiro byo nakagaruka cyao cyao.